Gitondo ra, madamu, kajya ku kazi mu kanya, ndabanje. Ugize ngo? Nsange watetse. Nkundaga umwe, bose bawufataga. Ahubwo reka ntihamagarire chéri wanjye, uyu nguyu ntacyo amarira. Niko se mwana, bimeze bite? Amakuru se? Ni meza. Ndabona cyari kugenda mwana. Cyane, gake gake mwa. Sha, mbonye chéri wanjye arampamagaye. Ugize ngo? Allo? Bimeze bite? Sha, ahubwo ungiriye vuba waza, ndabona cya kigabo kigiye ku kazi. Rahira neze. Yego ko mana, tebuka ahubwo. Aka kanya? Ego. Mama, tebuka. shaka mwana. Yo mazi, abana beza babyina amabendofa, itera imboni, mbona cama yafushye iciya mbona yabiciye amazi, ni samahani nusa n'iby'imihari, ndi muri muto, umwana shaka superstar, umwana shaka jewe. Chéri, bimeze bite sa? Sha, twari tuburanyeho, chéri wanjye. Bimeze bite? Twari kabisa, wa chéri wanjye, bimeze bite se? Sha, nari nkukumbuye. Ugize ngo? Umva ese mwana, umugabo wawe se bari hera? Cyagiye ku kazi, sinabikubwiye. Mana, ariko mana, sha, umugabo agufashe nabi cyane. Ugize ngo nabi cyane ahubwo. Umva, ariko si uko Imana itakumaye koko ngo basi witungiye. Ahubwo uzi ukuntu nsigaye mwikundira. Sha rwose, umva pe, umva, sinzi icyo nakubwira pe, chéri. Sha, ntari, reka dutangire hakiri kare. Ugize ngo? Nta kibazo. Ntari. Uyu nguyu niwe indaya mbaye. Ubwe wanyu yananiye. Bana banjye, mwe mu Iriwe neza. Amakuru se? Ni meza. None se nyina w'uyu mwana ko ari kurara he? Ah, ari mu nzu, hari ikigabo cy'ikiboze cyaje bari mu kazi nyine. Ye, ngo ngwiki? Ikigabo cy'ikiboze cyaje bari mu kazi. Wimbeshya. Manini. Wimbeshya, urabizi arimo hano mu nzu, uwo mugabo arimo. Yesu we! Kanze nkwereke, ariko mana yanjye, ndabica ntabwo ibi bintu ndabyumva njyewe, madamu, ariko mana. Indaya mbaye. Uyu ni umugabo wawe? Madamu. Utari hano gusa, ntaratwica we, ntaratwica, ni ukuri kw'Imana. Ariko mana. Ntabwo ibi bintu ndabyumva njyewe, ariko mana. Mugore wanjye, amakuru? Ndakubona. Karicara. Sha madamu, nari ndushye. Ahubwo rero kamwesitora no kuguriye igipupe. Yego ko mana, singiye kiriya. Iki gipupe ko ari cyiza! Nakuguriye igipupe uzajya wambika imyenda yawe. Iki ko ari igipupe oje ye! Iki gipupe rero, buriya umuntu yakikositara akara. Iki gipupe ni oje koko, ubu umuntu yagitera ibyo ashaka. Imyenda yanjye izaza, ikigaragara imyenda yanjye ntabwo izongera kwiheba. Ese iki gipupe wakitorezaho gake, ko n'ubundi nari maze iminsi bisa nkaho ntadakomeyemo neza, wakoreka nkakidoda koko, Iki gipupe ni cyiza, ewe, sha, yewe, iki gipupe, mada, wankoreye umuti, wawukoze n'ukuntu nari nshaka igipupe cyiza gutya. Iki gipupe nicyo nashakaga mu buzima pe. Buriya ndagenda, iki gipupe ni cyiza, ni cyiza. Sha, iki gipupe ni cyiza. Mana yanjye, iki ni igipupe pe. Sha, iki gipupe kucyitorezaho ni byiza. Mana y'isi n'ijuru, iki gipupe Mana yankoreye ibitangaza. Chéri, ntabwo uzi n'ikindi ahubwo. Ubwo ko ibyo iki gipupe ibyo ukora nacyo kirabikora. Gerageza se, bibaho? Gerageza ubirebe. Kanze ndaje mbigera koko. Ndabireba noneho, ndabona kindeba neza koko. Kanze nkwereke. Masha, byari sérieux. Iki kintu kigaragara rero, ahuze ikintu kizaza kinoza koko. Iki gipupe. Sha, uyu munsi noneho. Uyu munsi noneho. Sawa. Sawa. Ndaba ndeba nuko byifashe. Nuko byifashe. Wowe ndabona uzaza unoza neza. Ariko barangiye ni gute igipupe kinkubita kweli kanze wese. Niyo wamubenga, niyo wamubenga mama. Aho nibyo byaba byiza harundu. Bareka ngukuremo nyine nk'umuntu. Kureba ibyo urimo, we hindukiza unyerekereho neza murebe. Asa mugani kutitunganya. Ese urari gukubita utitonganya? We tonganye ko.